Yo, urabise. Noneho Suzana wakomeje kuba yahura n'ibizazane bikomeye cyane. Suzana noneho ubu ngubu tuvugana ageze mu mazi abira. Ese ko tubona Mutoni akomeje kuba yamugendaho ku rwego rwo hejuru, uratekereza araza kuba yasubira inyuma? Mutoni turabizi ko iyo watangiye ikintu kugira ngo abe yakireka, byanga byakunda hagenda umuntu. Ese Suzana ko tuzi ko akiri umwana, Suzana ko tuzi nubwo ari kurwanira intambara, ari kurwanira Fabiola, kandi tukaba tuzi ko atazi ko Fabiola ari mama we, uratekereza azakomeza kurwana intambara agiye guhangana n'umugore umeze gutya ngo ni Mutoni? Ese urabona Suzana azakora iki? Ese Manzi, uratekereza umugambi we yari afite wo kuba yandikisha imitungo ze kuri Hirwa araza kuba yabikora? Ese nabikora, uratekereza noneho amaherezo araba yahe? Ese urabona noneho kuba Manzi ari kwihutira kuba yandikisha imitungo kuri Hirwa, kandi tukaba tuzi ko n'ubundi byanga byakunda anabikoze byazamubyarira ingaruka zikomeye cyane, yazabyicuza ubuzima bwe bwose, muri aka kanya wamugiriye inama y'ikintu yakora kugira ngo nawe atazigera yicuza ibikorwa bibi byo yaba yarakoze byo kuba yandikisha imitungo ze kuri uyu mwana ngo ni Hirwa? Guys, mwaye ikaze. Niba aribwo bwa mbere wowe wisanze hano kuri iyi channel, turagusaba kugira ngo badutere inkunga yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe, maze tujyane mu biganiro byose bari gutegurwa umunsi ku munsi kuri filime yacu Tales of Love. Turagusaba kugira ngo banatanga ibitekerezo, batubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Tales of Love. Kandi nkwibutsa ko iyi ngiyi niyo channel yonyine nashyiriweho abafana mukunda filime yacu Tales of Love, kuko niyo yonyine ushobora kuba watangaho ibitekerezo bikagera ibukuru. Kandi ndagira ngo umbwire, ese Suzanne urabona yorohewe? Ko tubona Suzanne bakomeje kuba bamureba nabi cyane, ko tubona Suzanne bakomeje kuba bamwitwaraho nabi cyane, uratekereza ko bino bibazo azabivamo gute? Ese urabona Suzanne iyi situation akomeza kuba yajyamo azayivamo neza, ko tubona bakomeje kuba bamugendaho ku rwego rwo hejuru, kandi tukaba tuzi ko uyu mugore ngo ni Mutoni iyo yiyemeje ikintu byanga byakunda agikora? Uratekereza ko Suzana wacu ibintu bitazamugiraho ingaruka ikomeye cyane, akazanabigenderamo? Ese urabona bino bintu ari ibyo gukinisha? Wowe iyo ukurikirana filime yacu Tales of Love, urabona ibi bintu Suzana arimo byo kuba yivanga mu mipango za Mutoni ari byo kuba yakinisha? Ese wamugira inama akomeze abikore arwanirire mama we, cyangwa se abivemo nawe abe nk'abandi? Ese nabivamo, imitungo zikamara kwandikishwa kuri Hirwa, hanyuma yaho hasize igihe kinini akazamenya ko Fabiola ari we mubyeyi we wa nyawe, ba Mutoni ndetse na Hirwa ari baraje kuba barya imitungo za Manzi, uratekereza ko byazagendutse? Ese uratekereza ko atazabyicuza ubuzima bwe bwose? Muri aka kanya rero ni cyo kintu yakora kugira ngo nawe azisange yararwaniriye ukuri, azisange yarakoreye ababyeyi be ikintu cya nyacyo cyagombye kuba cyakorwa na buri mwana wese urwanirira uburenganzira bwe? Ese urabona Manzi, ko tuzi neza ko bino bibazo byose akomeje kuba nawe yabyinjiramo cyane, ashaka kuba yabivamo, afashe umwanzuro wo kuba yandikisha imitungo kuri Hirwa, urabona bizamuhira? Ese Mutoni we, ko tubonye umugabo we noneho yaje, yamaze kuba yagera hano muri karitsiye, uratekereza noneho araza kuba yabikizwa n'iki? Urabona Mutoni kuba umugabo we amaze kuba yagera hano, urabona we araza kuba yagira amahoro? Guys, wowe wageze hano kuri iyi channel, ikintu tugusaba ni ukuba wadutera inkunga yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe, maze ujyane ibiganiro byose bari gutegurwa umunsi ku munsi kuri filime yacu Tales of Love. Ikindi tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukaba watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Tales of Love. Ese wowe urabona Manzi, Fabiola, Suzana ndetse na Mutoni ndetse na Hirwa ibyabo byo bizarangira ute? Ese urabona aho biri kujya ari ahantu habi? Cyangwa ni heza? Guys, Mutoni akomeje kuba yabishyira ku rundi rwego rukabije cyane. Rero guys, n'abatindi kongere duhure kuri episode ikurikira filime yacu Tears of Love. Ndabakunda cyane, mwana no gucira no kuri iyi channel. Njye mwumva kuri mikoro niko Nsenga Fenke. Ciao ciao.